APR ngo iratangaza kuva ku mutoza ni nacyo kintu cyo ku ruhande yabo. Umutoza nagihindutse. Baragenda kuri etape par etape. Umutoza aramara gutangazwa, hahita hamanuka umukinnyi utangazwa. Sibyo? W'umunyamahanga. Abakinnyi bakinnyi k'abanyamahanga. Urumva? Ya APR navuze nti abanyarwanda muyobozi muyobozi nabo ko abantu bavuga bati mumaze igihe mubwira abana bacyangwa se abantu babona utuntu mu ikipe ariko kubona umukinnyi byananiranye bo bavuze bati ntago twashaye itarike sibyo y'imyitozo urumva tutafite umutoza imyitozo ni 17 17 ku wa mbere w'igita nitwavuga tudafite abakinnyi bacha kuko abandi bazaba ari mu ikipe y'igihugu basubiyemo bagiye kwitegura Sekafa. Urumva epiala ati rero ubu ngubu kino cyumweru muduharire ko tugiye kumana wenda hari n'abazarengaho nyuma yo tariki 17 bakazamo nyuma ariko tugomba kujya kugera ku itarike z'ukwa 7 iza mbere iza kabiri ibintu byose bya APR tumaze gukora finishing none se twabwira match amikara ubwo tugiye gukina none se abasanzwe bo nubwo muri kuvuga bashya abasanzwe bo baramahoro abasanzwe ibyo by'abasanzwe bubishize ku ruhande nabo nabyiranjemura bura buri muntu wese akubwira nahise mbimubwira umuyoboze tese ko nta mucyo mushyira kuri ibyo abakubitaririza leta ko mutabatiza kuri ibyo abakinnyi bivugwa ko nabimubwiye rwose namutinye yari yambwiye twiganire yaranafite nakarahure rwose ku muvinyo vuga ati ntacyo bitwaye ubona nawe cyekagura ndanakumbiza urumva jewe yari mu ndasa uyu muntu afite akanyenyeri mwese aravuga ati babahesha urumva arambwira ati ibyo bakubwiye ntabwo ariko bimeze abakinnyi bameze neza amafaranga barayabonye y'ukwezi kwa gatanu ndamubaza nese ni ryari ko twabivuze mu cyumweru twabivuze icyumweru kigitangira hari ku itariki yarya ya kane gutyo cyangwa ya gatatu umuntu hamwe naratubwira ati Minadef burya nirenza ebyiri eshatu biba byarangiye bose arambwira ati genda ubaze umukinnyi wese amafaranga y'ukwezi kwa gatanu abakinnyi ba APR barayahawe ati n'ikimenyimenyi niyo mpamvu nyine twatangiye prosesi ya bamwe kubabwira ati ntituzakomezanya ati ntabwo wabimubwira adafite amafaranga ako kagobe ko se wamugobetsemo ko numva utadusobanuriye niba yakigobotoye umubwira uti se ko twabivuze mu cyumweru kigitangira cyangwa se ukwezi mwayabonye ryari mwayabonye wicyo yahise ambwira ati niba ufite nimero umukinnyi mubaze igihe yaboneye tibyo singiye kujya muri details ikipe twaganira ntabwo turi kuburana rwose na turi kwiganira neza singucyaha ariko arambwira ati APR amikoro ifite amafaranga ngiragura abakinnyi baruta bo yaguze umwaka ushize cyo nacyo nakimubajije arambwira ati wategereza ku wa kabiri cyangwa ku wa gatatu uraba ugenda APR uyibona isukasuka gake gake njye narabikubwiye ariko ko bizagura abakinnyi barenze bariye ngo iragura abakinnyi bakomeye Leonidas mbere na mbere nakubwiye uwitwa Musa w'umugande bakojeje basanga baravuga ati se uyu we kahenze akaba ari umukinnyi ukiri muto uyazakora iki sibyo bajya kuri Elijah urumva Elijah manager na n'ubu ntazi uburyo APR bavuye mu biganiro si inshuti yawe urumva yagiye kubona na APR yamubwiye ati oya umukinnyi wawe muriki urumva niba adakinnye nationali jyana ibicuruzwa byawe hari kontineri sibyo iyo mu manager ntago wiyinjira muri APR afite intumwa urumva turakumva afite intumwa z'abanywanyi be nibo bagenda bakicara ku muyobozi bakababwira ati biragenda gutya na gutya ubu rero izo ntumwa ze zatangiye kumanura icyo bita abakinnyi urumva ariko namunywanyi wacu w'umuscout Faustin muri iki gitondo namuhamagaye ntabwo yanyitabye ashobora kuba akiruhutse urumva ariko yageze i Kigali yego yagarutse urebe iminota namuhamagariyeho urumva manager namukumbuye cyane tugomba kumushaka muri iyi minsi Cote d'Ivoire akurutseyo avuyeyo na Ghana na Senegal mugomba kumenya azanye iki muri ubwo butumwa bamutumye kuko ubutumwa ugomba kubusoza
ariko umuntu yahita muvuga atarabanza mu ariko manager nizere ko abakinnyi be ari ba perezatore ndinda bari aba manager bati ako kandi bari aba manager bandi umuntu yarambajije atari ko ubundi na kapere urohereza muri Cote d'Ivoire umuntu utazi na gafaransa na chwe abo bakinnyi yaganiye nabo mu ruhe rurimi aso kuvuga se bonjour ati rojoueri ati rojoueri kompiramwa ati kombie ati rojoueri kombie kombie ndanja manager ariko ngo ni uri ku ruhembe manager umakura hari none ubanza no gukonfirma eh wumvise ko banamushikikanye aho batanamuze gato none ho buretse ingigihari mu bandi bari abantu bose yari gegeye yohereza bamwe ngo bamwe yarafukuje yarabirukanye ngo niyashimye abakinnyi yazanye n'uburyo ngo bagiye bikomanga bashyira hanze amabanga umenye ibyo wamenye byarabakozeho bamwe barabirukanye abo twavugaga ngo bagenzi bacu b'abanyamakuru ngo n'ibindi ngo bari muri transfer za peri barababwiye bati nidukeneye ahangaha oya nico nakundiye nyamukandagira niba ari byo kokoreka manze nshimire ikipe ya APR yafashe icyemezo cya kigabo cyo kwirukana ibisambo bavuze bati bamwe mu banyamakuru murayirebera kure nkuko mutanga azajya amenya transferi zacu nkuko nundi na uwo muntu nawe yambwiye ati nta munyamakuru uri muri transferi za peri abe numwe yirukana abantu bashakaga kuyica ngo abagenti sigaranye ntibarenze babiri nyamara ngo arifite abagera muri batandatu yohereje hehe na hehe abo mutanga azajya atubwiraga ariya amafaranga rero agomba gusubizwa nabyo ntibigomba kugarukira ku babi barabwiye ati uwo mwibye n'umuntu ufana oya nagara peri yakuyatangaga ese kuki umuntu we yakwibwa turebere oya wabo gati je bisambo turabize sha byanajyana oye apeli nayemeye numva hari umukino bavuze bati tugiye gukora ibyacu turabikorerwa numu n'abagenti batarenze babiri ngo umukinyi yagiye babwira ngo agiye kumureba yo muri Tanzania wageze sanga umukinyi yagiye kera yoneda iyo niyo nkuru ya mbere rwose umunyamakuru n'undi ariwe wese ufite ntahahuriye no kugura mu ikipe ya Peres iyo apeli ko nabanyishimye cyane barakubwira ati abakinnyi mubona tugura nabo abaja bacu dusangamwe bitegereje barebye apeli yagiye ihura na banza abazengereza navugaga benshi cyane mu bihe bitandukanye bayibira amafaranga ngo bari kuyigurira abakinnyi ba ntakigenda kandi biturutse cyane cyane muri uyu mwuga wacu umuntu akihera akavuga ati mutangazaji ni umukinnyi ukomeye cyane ikipe ya APR iramukeneye noneho kubera ko bari abayobozi bayo rimwe na rimwe bahugiye mu tundi tuntu two kudufasha kuturindira umutekano bakavuga bati nimumuzanisha cyangwa bagakoresha iyo tangazamakuru bati ariko rero twamurebaho atumva abanyamakuru umuntu bavuze ashaka ko ari muzima atumwebeho natwe kandi ubwo ni umuntu wakoresha itangazamakuru kubera akazi ko batajya babikurikirana urumva ko hari umuntu wansekeje ngo ari umukinnyi kera wakinnye mu Rwanda witwa Kidega Jean Marie ngo ebana bigeze kubwira ati uwo niwe manager w'umukinnyi wawe ukina muri APR cyangwa James se ifana nyine James we mubwira ari Kidega James n'undi wakinnye muri za Musanze na za Police nawe yari umugande se Kidega Jean Marie urumva ubwira muri Leta Zunze za Amerika ariko akaba manager w'umukinnyi umwe wakinaga muri APR none aravuga ati uwo mwana umukinnyi yari yanze gusinya aravuga ati mutavuganye na manager ngame rugari umukinnyi adirectinga APR yumvikanaga na scouting manager wa APR yari yamusuzuguye aravuga ati kaka we twavugana iki gihe mba muri Leta Zunze za Amerika wuriye ibyo za Kigali za Belgique wavuyeyo urambwira iki bageze aramubwira ati fande rero wa mwana yanze gusinya kubera manager wese ni nde ngo yitwa Kidega wakagira ngo ni Kidega wa ndi Buganda bamuririye nimero ye atari ba muri Leta Zunze za Amerika ubwo rero cyagiye kibazo by'u Rwanda na Uganda urumva akabona umuntu ntamusubiza ntashaka no kumwitaho we yihamagariye Kidega muririye yafashe nimero y'iyo muri Amerika urumva ariko ntamwitaho ubu sigaye ibibazo by'abaganda n'abanyarwanda kuko ziyo tumuze umukinnyi ageza amenya inshuti yabibaje se uwo Kidega ni gati ikintu umuntu ariwo mutoje muri za polisi nayo arambwira ati reka n'umwana w'umunyarwanda hano za Gatenga rwose wikoresha uguriigera muri Leta Zunze za Amerika bifite udufaranga twe niwe watwimye umukinnyi azina n'izigari cya kigande cyakinaga muri Rayon Sports abwo abagenti ukavuga uti hari igihe ubibeshyaho cyangwa nabo bakubeshya hari igihe nyine bakubwira ibintu
waba utakurikiranye kubera ko bashaka gukabiriza umukinnyi ukamuha igifurumbo utanabiza naba komisioneri naba komisioneri nuko bitwa bagenti ariko naba komisioneri kandi ababurokano hose kwisi barebaho ubwo rero APR uko ibivuga iravuga iti ntabwo tuzakorana n'abantu benshi twagiye tubyumvamo bivuga ntabwo twebwe turi bunyomoze dukoresheje inyandiko ngo habaye inama baravuga bati wuzu dukabye uyu mukinnyi ngo ngingo na gitangaza ntasanzwe abantu kagenda buyitirira ngo urimo nguragurira APR ibyo siko bimeze. Ariko se hari umuntu unyandikiye aravuga ati uwo Faustinho ubwo si icyo kirahure cy'umuvinyu cyakekaye mutangaza agisebo twari kumwe nabizi uwo muyobozi yambwiye turabizi hari igihe uhura n'umuyobozi anyomoza agukanga avuga ati ibyo mwavuze ni ibihuha yambwiraga ati twiganirire friendly tunyuze mitoroshi mu makuru mu bivugwa yambwiye ati mwavuze ko dukennye icyo si cyo ni dukennye turabereka abakinnyi n'umutoza kuva kuwa kabiri kuwa gatatu muraba mubona APR ishyira hanze icyo turakivivu ndamugana ibyavuzwe se ko mudahembwa amina abakozi batayimbye niki ati twarahembye niba hari umukinnyi ufite nimero ye mubaze niba amafaranga yo kwezi kwa gatanu batayafite na za prime zose z'ibikombe ati ibyo kugura abakinnyi ati twagiye twumva muvuga ngo hari aba agenti ngo hari abanyamakuru turi gukorana ati nta munyamakuru n'umwe twaciye inkoni twariruka ati bazajya bamenya amakuru keretse niba yabatanga ariko nta munyamakuru uzagurira APR cyangwa wayiguriye cyangwa uba no muri rokiritoma zayo ayo mafaranga se bagendeyeho bagendagenda banyura yo kuki iyo yagakaga ngo ntabwo ari ikipe ngo ntabwo ari ikipe ariko n'uwo mufana bayamusubize ntabamusubiza ikise kandi bari boherejwe mu kazi ariko kandi makuru mutanga zajya hari uwo mufana inshuti y'ubuyobozi yanaganiriye n'ubuyobozi bukamubwira buti babahago ahead babafasha no kugenda bashaka ibyangombwa ngendo n'ibice byose bamwiyomekaho urumva babonye ko afite ifaranga bakaza bagakanga ngo ubuyobozi bukwiriye kumwishyuriza oya rero ni dasi uzi ukuntu byagendaga se babonye uwo mugabo fana afite amafaranga ashyushye sibyo baraza baramukabiriza bati mipira ati twakoze ni nka babarawu nawe ni umuherwe cyane babarawu eyo kandi noneho ni umuntu wavuye Zaire wawundi ukunda biba mumwita perezida ibyubahiro nawe avuga ati aya perezida nawe agahita avuga ati ni njyewe sa ati piyara urayigurira turayizi wowe urumva ubwo rero hanyuma rero turibaza mutangazaji ubwo buyobozi burimo buravuga ibyo ku makuru ahari umutoza se nindi kuri ya yandi ukandagira nawe unyujije mitoroshi ubushize twavugaga Vanda bro niwe na n'ubu nihabwa amahirwe tubishingiye ku niwe APR ishobora kwerekana CRC aracyahari Steven Vanderbroek nawe umutoza namara kuza nawe bagomba guhita bamubwira ati vayo nawe usinye umutoza namara ubwo nta gihindutse uyu mubiri gi niwe utoza APR yanze kunze nabivuga rwose nabatsiri nanjye niko kantu natekereje nabatsiri bira icyizere cy'uko cyangwa se gutekereza ko Vanderbroek yaza muri APR byaba biri hejuru kuko niwe waba baziranye nawe nubwo batakoranye ariko batoje muri ligue imwe bose batoje muri Tanzania ariko Steven si mubi niba ari we bazana rwose ibifaranga se baca buriya barabikoze ko bavuga ko bayafite kandi umuntu yakubwiye ko bayafite umva kandi oya ariko umuntu ashaka kukubwira ibye nubwo ari umuyobozi nabikandagiye amafaranga avuga ko agiye guhembwa azahembwa mu 35 by'amayero yampaye nka rero urumva mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda nibwo bwa mbere byabibayeho umenya n'umutoza umwigisha ariko bakarikira inzu esanse utuntu tw'amatike y'indege byose ugasanga bizakabakaba nka 40 APR ibihumbi 40 kiyafite APR sirayabuze nureze niba wabasikaye mugasengani mu minsi ishize nta yari ahari ariko nakubwiye ko ibintu babizamuye nyine ariko nawe warabiduhamirije ko atari ahari nubwo umuyobozi avuga ati nta gihe na kimwe APR yigeze iyo amafaranga yo kuri konti ari amafaranga abaho buroke umuntu yamaze kuguhemba tuvuge wenda turi ku itariki icumi
umuntu yaguhembye ukwezi kwa gatano akakuguhemba ku iteriki 10 yaguhemba 10 aravuga ati papa ati mwumwe ati mure murage namuvuga ngo ndakene ati ninde mbere mu mwenda ati nari hese mu ari ariye nawe mwishyura uri mwigiriza yewe ni hehe igaragare tuhita tumwishyura abagutsinze kandi yaguhembye ku iteriki 10 z'ukwa gatandatu guhemba kwa gatano biba birangiye umuntu yo yaguhembye byo ntaki niyo umuntu ntubonezi za kiyovuna za isi yari zirimo amezi 7 ziyahembye se wazo zibwira iki zasanze yakwikomanga mu gatuza ubwo rero umutangazaje ukavuga uti uyu mutoza amahirwe menshi niwe ugomba gutoza pe niwe rwose ni mu gukandagira ku 35,000 by'amayero akizana umutoza wungirije we naramenya ibyo urumva umukuru ni uvuzi ishakoshi yagenda nayo umutoza umwungiriza wa kabiri warahari gusa feta abayobozi ba APR wende icyo amacenye nagize cyangwa se amakenga akekenga nakubise cyumvirizo Dar es Salaam fitu munwanya nyo witwa Mudi urumva n'umfana wa Simba cyano haba umunyarwanda cyane ariko ndamubaza ni nabaza se bimeze bite umutoza ko yabaye ibintu byo bimeze bita muri Tanzania harambwa ati uwo mutoza niba furoje mwajyaga mu kritika muvuga ngafunga umutwe ati muzanye ufunga umutwe ko muruje ariko se gufunga umutwe mama uvuga ni umuframo ati ni umuframa nge icyo mbabaza ubwo nago nakubitsa honye narumva nago nahajya ku muntu umwe ibyo wamubajije keretse niba barambwe ati najye avugirwamo ukashaka ikipe nikayigaragura bya bindi mwasinze gafuroje none se ubundi kuvugira mu mutoza birakwiye mwaretse gatoza ko ari by'abayigi ati Nanje sinkigikira none se ubuyobozi inshingano zo ati kumvikana no providinga ati kumvikana ibisabwa kugira ngo abakinyi bakinye neza nibindi mode wigegezaho amuhaga navugane nawe ucuti wanje witwa Kabanga yarambwiye ati gikombe n'ubuyobozi bugishaka Kabanga se ni statement y'ubuyobora mubeshye ubu tumutumi aya bihamye yagotsa kayagusika ariko ariko reality nawe mutangazaje oya urumva rero ni dasi sinagarukiyaho sibyo utoze ntiyumve by'ubuyobozi buri nyine sinagarukiyaho Nabuze rero zaka Jimmy Gatete rero ndansara kabone ari gukereza ari gukereza ngo aperi yarabije Jimmy Gatete rero atapere yaratwe ibyo turi muri re muri police e muri police ati kwati na kwicya ko byangibya ko kujya ko kana mutakaza tuzagashira hejo ntacyo ya yakaganiriye na cano ari n'umuntu ababwira ibyo nibyo mpora nkomoza mu gitondo nani mugoroba mukama utangazaje jo twarabiburanye mbaza mutangaza gituburusha Jimmy Gatete reality y'umupira wacu Akokanawe ni mukabona munyanyindi munyanyindi ni watoza ka police arahari natabunyomoza none ndazera rimvise kazakemera oya munyanyindi yatoza ka police uzagafata ukegeranye na kandori aha munyanyindi yatoza ka police ndori nawe yaratangaje muri sigare tari kwizera munyanyindi yatoza ka police nabize za uraza kwiba tubaze tubaze ati apele yarakwibye oya uzabaze na ndori oya ndori se ndori yari sahari nawe tuzamutse kandi yari umukinyi nawe tuzamutse ati izi za pere nizo bazaje bahora bizibaziba araka none na gatete Jimmy akakomojeho eh yarabaye za pere yadutsindaga ibitego by'amanyanga yari ko yamanya kwangira none tsuko ngo nimuba tsuko hari cyo aha ubwo rero ya pere na police ngo nikubwiye uburyo wazigera police ari kibe yumushije mutinda yisaba ubwo warukomoje kuri icyo cyo kuvuga ngo Kabanga yakubwiye ko ubuyobozi bugira urwanda twavugaga mutangazaje yaravuze ati kumutoza 7 Van de Broek uri kuvuga muri aperi ati ntavugirwa bafunga umutwe kandi abatoza bose niko bameze uza makuru nakiriye mutangaza kuri uyu mutoza ekipe nationale ngo araziza rwatubyaye kumwongorera ibintu byo kwishaka kwigira umutoza ngaho ngo nicyo cyatumye amuca ngo Rafael Yoruke nawe ngashaka kumubwira ngo simbuza ba ukora ibi nibi uriya mutoza ngo ibyo ntashaka kubyo ngo naba Haruna rega nabo bamuhagira n'icyo abaziza eh ngo bamubwiye Haruna aravuga ati muramenye tuwo muntu bamubwiye ko yigisha abatoza kandi atari umutoza urumva oya uzarebe nka muhagiri mutangaza nta mutoza uzarebe nka muhagiri mu kibuga ya kwa Mashami nubona muhagiri ashaka gutegeka mutoza Ibyo rero mwumvise. Erega mutangaza kuvuga ngo apeliraza n'umutoza izagibwira none se nikoresha abanyarwanda rero. Wowe nyine je ikoresheje nkatsi yari ati itimana bajya bamubwira ati panga 11. Oya ni gahe barudifu.
None se ndabeshye. Nigahe none se sibyo. Nigahe bazanayifasha muri disipuline. Harabigisha bumvikana. Abo ngabo bazajya bitwara. None se mutanza ikipe zazana umutozi bwira ngo ibi ni. Ariko nawe mutoza ngo shyiramo. Iyo umuyobozi, iyo umuyobozi oya. Iyo abayobozi babonye ibyo ukina, sibyo? Bakabona ibiri mu kubabyarira umusaruro, sibyo? Bashobora kukubwira ati wakosoye hana. Sibyo? Nkadiri urabizi ibyo bapfuye. Ambwira ati ibintu giye gukina tureba ntago nibyo kuzadutsindisha nibyo kudefanda gusa amvaye urumva agira defanda byabine ko yaramaze imyaka bikina se yego kwata adiri nyine bagizaho igikombe ubwo ibikombe n'ubundi n'iby'ubuyobozi none sadiri ni yaruwo kuri marushanwa mpuzamahanga bitandukanye na champion ariko mana kimwe Jaberi we yarabyivugiye nakwemera kwese nongere bisubire mu gihe nabivugiye ariko nawe yakubwiye ko adiri nawe yabatsindishije none se kutajya ugaruka ku byo ngibyo yavuze avuga ko ubuyobozi ariko oya ariko yanyuma bamwirukana se yabamuhagarika yavuze ibiki kubitaje ubigarukaho ugende ukajijisha ukigira ku by'abayobozi umutoza ni mujye mu nibagira umutoza si kipe si yase ntago ari umugabane aba yaraje kugabana sibyo waba umwarimu ariko direkteri yaje akubwira tabanyeshuri wigisha barimo arakarama ibi nibi nibi ko batabyumva sibyo direkteri akubwira ati kosora zikakubwira abatoza benshi se buruhu rwera kuzabona uwemera ibyo umubwiye ko bigoye mutangaza nyine ibyo rero bagomba kubanza bakabimenya bakamenya no kudoza konzaraye sibyo urabizi uri wa Rayon Sport wagiye ajya shwara abakinnyi ari icyo leo yigeze kuzana kitwa Donadei cyangwa ngo se so devore Donadei yari mwiza cyane n'ibisambo n'ibisambo Donadei yari umutoza mwiza cyane cyaduhereye interview imbere ya ambasade y'u Bufaransa icyo nagayaga Donadei cyavugaga izina ry'umuntu vore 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 gacinya vore mufunyi ni igisambo yari ahari icyo gihe ataracyo wowe bose wabuze Davis wafifa wamuzanye yavuze Davis wa FIFA na bashafi namwe nibyo nibisambo Olivier vole ubwo rero mutangazaje APR niba yabonye umutoze kamushima katoza neza ni muzo yari afite ikibazo ntabwo byari gusa Donate ntabwo ari gusa ngo nawe no mujyanye ari igibura batoza nkabari tugabara abazerifanize uyu mugabo rero urumva sinakugarukira muri Tanzania nibarije mu mwanyi wanjye mu Bubiligi uhamenyereye umenyere na Afrika nawe muzi se kafunga umutwe nubwo ni muri Kenya ndabesha rero nita niba bumva bakeneye uwo bazabwira ngo ndimo ndababurira hakiri kare ariko yatoje Simba kayi uburira gute se niko ubu rero nawe babaze mangwende barabanye oya umuntu yatoje Simba kayi ikombe eh bashaka konsita mangwende babanye bagakonsitiyo Simba n'abaturanya no hirya sibyo bakabaza nabandi bagiye babana nawe kuko buri gishobora kuzana umutozi ugasanga uwitwa Froja akigera hano Katumbi barambaje aravuga ati namwirukaniye ukwezi ntago yumva sibyo mangwe nduke muvugana bari ku rutonde rwabo irya kimita zakomezanya na ngo nawe birarangiraje muratashye oya yaramugore yarambwiye ati ariko urumva mu kinyuri titire ariko ko yagaruka mu Rwanda ajya Claudia nawe bajya bajya barabana muri Maroc aha urumva eh ubwo rero umutozi afunga umutwe mbaza manager international wajyanye Jihad witwa Felix aranse karambwa aje gutoza mu Rwanda ndamubwiye ati no se ntabwo ashoboye arashoboye mapura azifite ntashobotse rero ngo ariko kugubana n'abantu nicyo kibazo kigorana ariko se none reka mbaze niko Faustin yabaye muri Tanzania imyaka ingahe shakira makipe yabaye itatu ariko nyine yatoje itatu ariko nawe nagura ngo barakubwira ngo aho hose yageretse kimwe cya kabiri cyaca mu matsinda cyaca kabiri ntago yageze muri kimwe cya kane ntago yageze kimwe cya kane none se uwo mutoza koko mutabe niba yarabaye muri iyo Tanzania none se uragira ngo abane neza gute muragira ngo abane neza gute urumva rero ahubwo ko ariko ngo nawe yamaze kumenya Afrika Leonidas urumva ngo nugire ngo ako kazi akabonye wenyine ngo agafurumba ararekura aya se ubundi urumva yataha yose buya ngo kugira ngo akabone abantu bose rinjiri yarakomangaazayarya yose ahubwo icyo kwibaza azayarya wenyine ariko se wa mugari niba yarabaye muri Tanzania ngo ni umujanja muri Tanzania gutwara imodoka aba bantu baza muri muza nyine batwara imodoka bazanye imizigo cyangwa se bazanye izindi terime ngo ka kitu kidogo ubundi ngo niko kitu kidogo urumva yaberwa kitu kidogo oya ngo pano yose ngo yaperi yarayinjiriye
ngafite umumanager ugenda karungu yamenye hari umurimo arawurika muhibikanira ngo namuhibikanira ku buryo ngabantu bose ubwo rero nuwo mutangazaji ni uvugwa reka tegereze yaba ejo wa gatatu niki cyumweru yibera kuri ya nzu y'umuhondo tubirekere karekeraho no urazonya kuvuga amazina y'abantu mbabarira rekeraho niko naho rero ubwo reka tubihigihe turebe igihe hape riri butangirire ni mwiza nta bintu byo nakindi n'ubundi hape yashaka CV umutoza wagejeje amakipe iza gushaka abatoza bashaka kuyigiraho yari kubabona bari bahari benshi sibyo yashaka uwagejeje uwagizeho agera n'ikipe ye mu matsinda ntabwo yakoze bya bintu bya Ferwafa ivuga ati turareye buca make siko Ferwafa ikora ngo rero nibamuzane urumva nibyo kuvuga ngo ntavugirwamo none ubundi barashaka kumuvugiramo ko ari buzi gutoza abandi twebwe ko tuba turi mu mupira baramuvugiramo bamushaka we wiriga namwigisha uracyamufana rero ni mwindi urisa yatwaye igikombe ngiye kumera nkaho nigeze umuntu akajya za umuntu ntazi ikinyarwanda ngo yangwa ikiganiro ngo ugomba kuvuga ngo amakuru y'imikino ngo menshi ngo mu mahanga ngo niki niki utazi ikinyarwanda ko uri umugande uko ibiganiro byo mu Rwanda byakorwa Davis yarakoze ndaze nawe uri hatari nibyo aragusobanurira akakanyaga ati ariko nawe ukanyumbwira ati kirya gitego kigira mutangaza mutoza yaje akabazi gutoza taktika zikora afite CV afite parikuru ibyo yakoze ahantu yagiye anyura mureka kore musaruro nutabushimu uzamwirukana uzamwirukana muri aperi tuyisozamo rero bangahe bangwe twari kwarabavuzemo ari uyu mushya se ubwo reka twamamaze aho reka twamamaze aperi ndumva ari ibyo ibindi kadutegereze ku munsi w'ejo kwa gatatu gutyo kizabitwereka hanyuma mu kanya tuhita tujya muri Rayon Sports umuturage ngo hari umwana w'umunyamari Marawi moja mari mariye umuturage ku isonga hari kiri wa muntu watubwiye Marawi yaratubeshye ari beshye byari bya kare ya gaskoro batahaga umuturage ngumwana w'umunyamara arimo aracenga abantu bari mu nzova abantu bikanze ari muri mitozo yatangiye ari se muri grupo ari muri bamuzanye yaje ari muri grupo soka yaje aturaje tubyinjireho tuje tubigeho kabisa gusa ngo Rayon Sports nubwo narangandagira umukinyi yamaze kumushashura.